umwana ikamubaza ibijyanye naba besto n'ibiki byose na YouTube ya hostings umwana ikamubaza umunsi wakuze uzashaka umugore umeze ute ngufite ikibuno ngo like nyasha arabana batandukane he bataruzuza imyaka y'ubukure hari abana mukwiriye gusohora muri YouTube kabone niyo umubyeyi we yababibona kuko ibiganiro muzaniye ntago ari iby'abana muganiriza ibiganiro nk'iby'abana hari ibiganiro ku maradiyo n'amateleviziyo byagenewe abana kandi nitureba turaza gusanga YouTube zikurikirwa cyane n'iz'abana kuko hari ibiganiro by'abana bijyaho none wowe uri kumubaza uri gukaza uri kumubaza ngo abanzi bawe uri kumubaza ngo umubyeyi wawe witabye Imana uramuvuga iki umwana utaruzuza imyaka y'ubukure noneho tukagira ama YouTube amwe namwe abikora ntibagira ikibazo babigiraho ariko izindi kikaba ikibazo aha rero hakagiyeho umurongo yego ntago tugomba gukora nk'ibyunda koze ariko se nanone nimba turi mu gihugu kandi amategeko akaba yarabereyeho kutureba twembi kubera iki y'iminzani tangana kubera iki mperuka kubona ikiganiro basibishije cyo kwa Sabe cya wa mwana yari kumwe na mama we yari kumwe nande na nyina noneho reba ibiganiro byakozwe n'uyu mwana witwa Fabrice bifite bimaze gukorwaho kangahe hari abana bakwiriye kubuzwa kujya muri YouTube hari ababikwiriye abana nimubari imite YouTube kuko ntabwo hari ibiganiro mutagomba kubaza abana rwose ibi byo ndabishyigikira ariko ugasanga hari ababikora nkana keretse nimba ari bitaba yababonye iyi nama nari nzi yuko abantu bo muri RIB bari bo barimo ariko nta bari bahari nari kubibari hari ikibazo twibajije kubera iki hari abantu batukana ntibakurikiranwe abandi bavuga ibifi binini ni ukuvuga ngo rero hari iminzani itangana nibase nk'abayitereka banganye rwose ku buryo umuntu kumva ngo ari gutukana nabo bamurebe aha rero hari ibijyanye no gukoresha imbuga nkoranyambaga neza bagatanga amakuru apana kugumura n'utanze ibitekerezo gutanga ibitekerezo ni byiza ariko se ibyo bitekerezo utanze birubaka cyangwa birasenya birasenya batanga urugero rwa Idamange irya Mugwiza Yvonne uribuka yigeze kuza aravuga ngo tubyuke tujye ku nteko ishinga amategeko tujye mu myigaragambi murabyibuka yuko yigeze gukoresha ayo magambo uwari uri gutrenga aravuga ati jyewe narabyumvise nzimya radio kuko numvaga yuko ari kugera gute kunyobya ati mbyumvise ibintu byose mbikuramo bityo rero hari abantu bakwiriye kurebera ingero nk'abantu batanga ibiganiro bigumura abantu bituma abantu sinibaza ibintu nk'abantu haba abantu baba bakora rero ugasanga abakoresha imbuga nkoranyambaga bakwiriye kuzikoresha neza mu buryo bwiza ni byiza gutanga ibitekerezo nk'uko ubyumva nk'uko tujya tuza hano tugatanga ibitekerezo ariko zirikana neza yuko aho ibyo bitekerezo byawe birangiriye niho n'ibya mugenzi wabigize gute bitangiriye tanga ibitekerezo mu mirongo migari rwose ngo ntibibujijwe kandi ni byiza ariko bitagumura rubanda none se nawe uzanye igitekerezo ugasangana n'abantu bakize ugasanga uravuze ngo aha hantu bari gusenya nta nubwo wibajije ngo ubuyobozi buri gusenya bugendeye kuki kandi ugasanga naho hantu uri kuvuga ntibihari ugasanga umuturage arahamagaye ati nyamara nta gusenya bihari ariko umuturage nimba hamagaye aha hantu barasenya ibi niba akaza bagasenyera umuturage ibi n'ibi ugasanga ni ibintu bihuriweho n'abantu benshi ukavuga uti byahakorwa iki kugira ngo ibyo bintu bikemuke ari kuraje utanze ibiganiro cyangwa ukoze inkuru zigumura abantu uhereje umuntu ikiganiro uhereje umuntu ikiganiro aje gutuka umuntu urugero navuga nk'ubusabe bari kumwibasira tutabeshyanye bari kwibasira Sabe mu buryo bumwe cyangwa ubundi genda ari natangiye nshimira uriya mumama wari watwaye amazi nk'umujyanama w'ubuzima ariko nawe yaje ati reka nanjye nze mpatwike ariko yavugaga yuko yagiye gufasha Sabe atamuzi kandi noneho we bwa mbere bari bahamagaye yimana amakuru kuko ubundi umuganga ntaba agomba gutanga amakuru kabone n'uriya mujyanama w'ubuzima uwo muntu yagize no gutangaza aho arwariye ni amakosa
uribuka nka bya bitaro buri ya Dorimbogo yararwariyeho ntago bari bemerewe gutangaza harwari abaganga rwose ntago bababyemerewe kuko ni ahantu umuntu akubaza ati mugarwari harwari hana none se arwaye iki kandi kirazira nta muganga utangaza uburwayi bw'umukiriya bafite noneho ukicaza umuntu intego afite si ukugira ngo akore ikiganiro cyubaka ahubwo ni igisenyi nk'ubusabe nimba bari kuvuga ngo iriya videwo yiwe iragaragaza ko yaravuye gusambana ikigaragaza ko yaravuye gusambana ni iriya videwo yo muri borodire aha bari kumuhohotera mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero abantu bakoresha imbuga hari abantu numvaga byibura bagatumiye muri iyo workshop hari abantu bagatumiye rwose bajye babigumana noneho bakicara ariko ikintu nabonye nasanze nk'abantu bari bari aho ngo bakavuga bati abari muri iyi domaine bayikoreho neza abari muri iyi bayikoreho neza noneho duhurize hamwe turebe ko twakubaka ikintu kinini ntago ari ngombwa yuko tuza gukunda ne nimba wanditse andika inkuru ku buryo umuntu ari buze kuza kuyisoma agira ikintu yumvamo atoramo noneho nimba utanze ibitekerezo bitange ku buryo umuturage ari buvuga ati aho uvuze ukuri ariko na nutanga igitekerezo umuturage agahita azimya radiyo ni ikibazo baricara barareba nk'ubu urugero nka Jean Paul twafashe urugero nko kuri Jean Paul ufunze hari n'abandi twagiye dutangaho ingero mwamuvuzeho iki saa baravuga bati ibi biganiro byabaye ni amarangamutima yagendeye ku marangamutima ariko ugasanga baravuga bati umuyobozi w'igitangazamakuru ibi yagombaga kubibaza umuyobozi ushinzwe kweditinga yagombaga kubibaza kubera iki ibintu atabibonye ngo abikuremo kandi abona ko bigize cyane barongera tugaruka ku ifoto y'uriya mukobwa tinyuka urashoboye uriya mukobwa niwe uhagaze imbere y'amategeko akurikiranyweho icyaha cyo gukora ibiteye isoni mu ruhame ariko uwa posti inzira iriya foto ntacyo bamutwaye umunyamakuru wayishyize hanze nta kintu bamutwaye aha rero amategeko baravuga bati amategeko agomba kubahirizwa kuri buri bose nibyo twaremeje oke byari byiza cyane bakemura bamwe bakora showbiz bakatangira bakayizanamo amacakubiri amoko aho abantu baturuka aho abantu bavuka ikindi ntabwo bivuze yuko nimba umuntu ari muri social media ugomba kumwataka ngo watake n'umuryango we umugore we umwana we ndetse navuga we ku giti cye muvuge ku giti cye oke ibyo ni neza cyane kandi birakwiye yuko izi mbuga nkoranyambaga ubundi itangazamakuru riri mu buyobozi bwa kane muri rubanda aha naho turareba tugasanga hari itangazamakuru riri mu buyobozi bwa kane muri rubanda hakaza leta kubera iki izi nzego zidashobora kumvikana n'iri tangazamakuru ni ukuvuga ngo izi nzego zigira abo zitega amatwi n'abo zitari buze gutega amatwi ngo ubundi umuntu yagatangiye amakuru rimwe ikindi umuntu yemerewe kubona amakuru ariko ugasanga hari bamwe nyine bahawe amakuru abandi badahawe amakuru oke ako kantu rero uvuze ukavuze neza maze igihe mbyitegereza tukibaza ni zimwe kandi no mu nzego unanabibona ko bafite njye wenda guhamagaye ndakubwiye ashaka amakuru ibi bintu wenda tuvuge wenda nk'urwego runaka reka wenda mvuge muri polisi wenda nibo bafatanyabikorwa ndamuhamagaye amuhaye amakuru ariko hari undi umuhamagaye ngo mpa amakuru akayamwima uri kumva jira ugasanga aba bantu barahora hahantu hamwe ariko se wowe nk'umuyobozi w'ikigo runaka wowe nubona yuko hari n'ibyo uri gukora kandi bitubahirije amategeko oya ariko rero oya ofete cyangwa ngo buri kigo kiba gifite abanyamakuru bacyo bakorana b'inshuti oya nta bushuti buriya umuntu iyo yateguye ngo araganira n'iri tangazamakuru aba afite ukuntu ari buze gutwara ibintu sibyo ni ukuvuga ngo nanone hari igitangazamakuru kiberaho mu buzima bwacyo kitagira ikintu na kimwe cyubaka muri sosiyete
to be honest. Noneho ugasanga nta murongo babihaye, ntaki. So rero ugasanga kugira ngo umuntu igitangazamakuru kirajagaraye ahozaho ibintu by'amatiko, nanone ukumva ntabwo umuyobozi azajya kuhicara probably. Ariko nanone hakabayeho kugira ngo byibura na ba bantu hari ubutumwa bagomba kugira gute kumva. Njyewe hari ama YouTube njya mbona nkabona Ribu ntagiyazi. Ni ukuri pe, barayazi. Oya, iyazi. Kuko hari ibyaha buriya umuntu mukuru arakagenda akora ibyaha, ni umuntu mukuru abibazwe. Ariko gukoresha umwana ibyaha njyewe binjya mu mutwe. Bininjya mubaza iby'abana, mubaze rimwe kugera ku icumi, mubaza ibipupe, ukunda ibihe bipupe. Ariko uraje umujyanye matiko ngo none ngo abanzi, umwana utarageza imyaka 18 uramubaza abanzi gute? Hauze we wa muganga narangiza ngo abana bazi ubwenge, abana muri kubigisha gushyanuka. Umwana uramuzanye uramubajije ngo niko runango nukura ngo ngo nukureba ngo nyine ngo umuntu ugufite ikibuno nta soni, none se ari kwigisha icy'abana? Ikindi ba bagore birirwa baza kurira bavuga ngo data ngo yamfashe ku ngufu, isara cyariho ntiyagannye inzego, byibura nimba nakuganirije musaba icyo agomba gukora. Noneho wajya no leta yajya no kubikurikirana ugasanga wa mugore aya ngo yatwikaga ngo bamuhaye ngo icyo kunywa ngo mana amafaranga. Noneho ugasanga hari n'abantu umuntu mukoranye ikiganiro, noneho nyuma abonye ko yakoze amakosa arakubwiye ngo gisibe ukabyanga. You guys kumva ngo umuntu ngo aricaye ngo umugabo we yaramutaye ngo umugabo wanjye ngo yarankubise, urumva iyo hajemo gukubita no hazamo gukubita no gukomeretsa leta ibijyamo yabibaza ngo ujya ngo narindi gushaka views. You guys kandi noneho aya marira yabo niba yareka niba yagumane hariya, njyewe mbona bayareka rwose. Kera umuntu ufite ikibazo naza asaba ubufasha abaturage bamufasha, ariko uri kuza ngo umugabo wanjye ngo bla leta nijye gukurikirana isange wapi ngo papa wanjye ngo yamfashe ku ngufu nkiri muri iyi myaka, bakurikirana bagasanga isara cyariho, bagasanga noneho nta makuru bifite. Mbese uri kujya kuvuga iki? Ndababwira nti hari umuntu ujya kurira kuri mikoro akarira akaboroga ugasanga n'umukurikiye afite agahinda kumurenza. Biriya byoma mu Rwanda niki? Mu rusengero uhagaze ku gatuti ngo jyewe nakiraga abagabo batanu ijoro rimwe, umwana wawe ari imbere aho, abana banyu barahari, njye rero mba mbona ibintu mukora muri kubikorera abana banyu, mwababyeyi mwe mubireke.